We kudakora we biti. Tuze dukoreshe. We genda hariya mu ujye wegenda. Yego boss, turimo turakora. Yego boss. Boss ugomba kongeza agashara. Mukase 1000 wowe. Kora wowe gukasa 1000. Urakivuga utumukata. Mbese njye ndi mba nafatanye wangu. Mba nafatanye aya nama. Wenda muzatwongeza. Komeza kuvuga tukukata. Ijambo rimwe ngukata. Umuntu aramukata. Wowe kudakora. Boss arazicisha abantu akazi. We, jana mambo ihari wowe. Jana mambo ihari. Jana hari. Ati buye hari ujijane buye hari. Hariya. Menya ko umuntu aba yaje atanari. Fata bira ariko umuntu w'umusore. Wowe turajya muri pause ajya koza. Rwose koko nkawe rwose koko. Rwose twarangije. Urasanga amasaha usanga. Saa 12 twari tutarara. Wa mukobwa wundi ko atakoze. Singuri hano rero. Wa wundi ko atakoze. Gisera rero. Gisera mukuru undi mutware. Gisele muto, kuki utakoze? Ari he? Gisele. Ni bwa Yego boss. Akose namwe koko. Ubu ngubu akazi k'itutari ka buri munsi ngiye rwose. Wowe ko kitakoze. Nari Boss ko nagiye. mureba byoroshye. Nari nagiye. Boss duhembe. Duhembe, duhembe. Duhembe, duhembe. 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 Twese twambaye n'ingofero. Nari nagiye. Boss nari nagiye. Ako se mwe ko Iki ariko? Iki. ko mutari gukora. Iki. Ese ntabwo twakoze ahubwo Akareka. Mugende mutware amabuye. Boss. Oya boss. Amasaha ntabwo aragera. Yageze reba ku isaha. Njye ntabwo nakongera gukora boss. Cyakora boss, icyo nzi cyo nta munsi uvamo Ntabwo ibiri. nakongera gukora jewe. Nemba yanjye nawe. Yewe nemba nawe. Ibyo byo kuvuga. Koma n'umwete. Boss ariko mbabara rwose ngiye ntunyirukane. Ntabwo nakwirukana. Sinakwirukana dupfa iki? Urabona banampamagaye reka nze. Alo? Andira tekna tar hama gudro mala. Atira kana mun sino habara hantina ma haranga nara. Eh, drande mo gona marad ne masira. Adra men ha. Adra ka mara kana nara. Eh, dra. Dra he no amana hita. Eh, okay. Yani arahani napatanye ikiraka cya 180,000,000. Ubu ni kibaye bari kumpamagarira hari umuhinde twa turi kuvugana nyine niwe wari uri kumpamagara bafite ikiraka cya 80,000,000. Wewe wari wakererewe ariko wowe nta n'ikibazo. Urumva wowe nta n'ikibazo wagenda nakora. Nyine nani kamani yawe. Ubundi niyo mpamvu Nariya ukunda nana yagushyiriraho nana yagushyiriraho. Nana yagushyiriraho. Murakoze cyane. Oya oya oya. Oya murakoze. Oya hagarara. Oya Oya oya. Ibintu byo kudusupukama hano ni muri kampani yanjye, iyi ni kampani yanjye mba narateguye. Oya boss. Kandi imishinga mba narayiteguye mba narayi. Yewe iyo nateguye imishinga mara nayiteguye nta gihombo, ntariya nakase bariya bantu ntayaguhereza. Bose subizi ko ubusanzwe najya nkora nawe ko nari nagiye hariya, ni ukuri kw'Imana nari nagiye hariya. Ni ukuri kwe, bosi, ubizi ko nta mutima mubi. Oya, buriya wowe ndakwemera cyane, ndakwemera rwose. Nanjye ni nabi. Ni ukuri ndakwemera rwose pe, ariko buriya urateranye rata. Ariko boss, ibyo twakoraga Aho sinakubwiye ko utazongera gufata igitiyo wowe? We akira, fata igitiyo. Uyu nababwiye ko muzafata muze ngwino. Ngwino kwiyamye ko uzafata igitiyo, ubundi wowe gutya gutya. Ntimuzongere gufata igitiyo, nimushaka muzabe muzi igihe mushakiye, sibyo? Si akanjye se? Okay, hariya mba napata, mba nabakase rero, hariya ngomba kuzanyabagenera nk'agashimwe, urumva mama afite n'amafaranga ashyiraho gusa kunywa agafaranga ashyira nawe. Bosi nayo. Amafaranga mba ndi nayo. Manariye. Eh? Bosi, sinakubwiye ikibazo ngiye mfite. Shyiraho nande. Ariko nawe, ariko sha. Mbega ikitabuzi wawe ni iki? Niyo mpamvu mana bosi wanjye. Amafaranga mba nyafite we jewe. Ahubwo kubera urukundo mbakunda, uzi ko nza ashaka kugwa n'igihumura we. Ariko bosi wanjye rwose. Nanjye mba ashaka kugwa igihumura, ni ukuri kw'Imana. Oh. Thank you. Yeah. Thank you. Ubundi kampani ni iyanyu, ni iyanyu. Say. Ahubwo biriya bicucu we ko mutari gukoraho. Bose twashoje ariko. Twashoje. Twashoje. Ko mwashoje? Bose twashoje, bose twashoje. Ubwo gira Dore. Birukanye. Twasoje, twasoje. Birukanye. Twashoje. Ahubwo uzamuza note. Do amabavu yaje. Iki ngiki kikirirwa kinenge, mwana yanjye. Agaragara. Iki ngiki cyo kikirirwa kinengekera buri kanya. Mbwira nari buri gihe sinzi icyo dupfa, nuko naguze ingofero ijya kumera nk'iyawe se. Ngo iki? Ah, ubu ndagufite, iranayiruta. Wowe ujyana ujya gukorera. Ambaraho. Umbase. Bose biramubereye. Bimbere iki? Bimbere iki? Niwe urabona nabuze ingofero. Umva nkubwire we, mutoragure ibuye rimwe rimwe mujyane hano. Ariko wowe isaha zitageze. Mbuze ngo iki? Isaha zageze. Mbuze ngo iki? Isaha zageze. Tora ibuye rimwe rimwe hariya, hari utaritora ejo ntazagaruke, ntazagaruke. Dutahe ntituzagaruka ariko. Muremerera bosi wangaye mutwe. Ndagiye. Muremerera bosi. Genda. 90 ku kwezi. Genda ariko. Ntabwo ndagenda utamenze. Genda, turi buhere. Reka, reka, reka. Ujya mu Ariko biteze. Se watwishyura tugataha amasaha Ikibazo atari. n'amafaranga. Bose duhembe ariko. Ikibazo n'amafaranga, none reka ngende none. Urajya wese, urajya. We. Urajya utaduhembera. Uranaduhembera ku ishati. Wa mungana, ubundi twari tukujyanye ahantu. Uba wibereye mu bagore shangiye baranze, ariko mpembwa menshi. 5 ni makeya. Kingahe? 5. Umuntu ukanura nk'umujura ashaka. Aseguye dutazi. Munyitaze. Nayakoreye. Ushaka kwiruka? Munyitaze we. Subira cikora. Bashaka kunyiba mwebwe. Turagushyira mu ruziga. Bose bwiriza. Bose uratwishyura n'utwishyura. Gira nimero yawe, gira nimero. Nta nakoresha. Nawe se ugiye gutora itazi? Ndaritora nanjye nakoze navunitse we. Sawa sawa, ngiye kubahemba mwese ejo, ntazajya umuntu uzongera Nta kubona. n'umwe uzagaruka. Wanyishyura no Ntacyo Wowe. twishyure. Wowe nawe wa mukobwa. Nakoze urabizi navunitse. Ubundi uranengeka Oya. hamwe n'iki? Uretse kumvuga, uretse. Mbwira nimero yawe. Ikiro kiracukuza zabaye. Mbwira nimero yawe. Ushyira nawe gukata. 07 kangahe? Ni andika. 07 kangahe? 8. Yego. Komeza. Batazumva. Nakwiyamye. Ariko bite byawe? Nakwiyamye kunyegera ariko. Ariko bosi nawe uranzira. Iki kintu sinakiyamye kunyegera. Uri kunyegera ujya he wakinye? Duhembe dutaha. Umva, wowe wongera kuvuga gato. Mbwira nimero yawe. 7. 07. 9. 56 08. Yego. Nawe byahuye nawe. 079. Yego, vuba vuba. 38. Yego. 151. Yego, nawe byahuye wowe. Wowe yawe ndayizi. Shyiramo vuba vuba bya Sawa. 20. Nawe yandi yatagiye, yandi yatagiye. Cyangwa. Oya, ariko boss. Nanjye ibyo yakoze usanyisha iby'uyu munsi ni iby'uyu munsi we. Bashyizeho hejuru ntabwo wampembye. Nzayaba hejuru andi, nzayaba hejuru. Sawa. Sawa, mugende ubwo nta hejuru. Aheje. Nawe ejo uyu munsi ndajyana na boss ngewe. Boss wo muri za motora. Nzagoto. Ndi imbere. Twababwiye ko ari nahejo, twababwiye. Boss za nawe ushaka motora. munkurikire, nakubwiye ngo nkurikire, nakubwiye ngo Agashiha wagira ngo uratwika. Nakubwiye ngo mbere bodyguard. Sawa. Twari twakira no mu nzira.